twisunze. Feel the whispering light. Ndi kumwe nawe. Today byagenze bite ntabwo nakure kutambwiye my sister Zafu rimwe basi sibyo ngambabarira mbwira mwana kidasanzwe byagenze bite ntabwo bisanzwe kuza kwicara hano wenyine Zafu be open ndakwinginze mbwira byagenze bite habaye iki okay basi sorry sibyo narinje kukubwira ko ibiryo byaye basi ubwo tujye kurya sibyo gatetse neza gafiriti kandi abizira gakunda sibyo Zafu n'ibiryo Zafu waretse kumangayikisha Zafu my sister please waze tukajya kurya nanjye ntabwo ndarya utaje sibyo wakaje Zafu bite uzi kuri kugera igihe ukanera ubwoba mwana ubyihoreye nyine basi ngwino tuze kurya ibindi basi ubu biretse sibyo ndakwinginze uraza kumera neza ndabizi sibyo ariko basi ngwino tujye kurya none se n'ibiryo wabyanze kandi si wambwiye ngo neka agafiriti uragakumbuye byagenze bite basi mbwira kumbwira wapi no kurya wapi yego sibyo Zafu Secrets in the night. Thoughts of you, mucho, kept my mind in the light. siniyizi meze gutya pe siniyizi urukundo rwarankoresheje ibintu nk'ibi siniyizi ndi mu mayira abiri nazi icyo nshaka nazi icyo mpitamo sundi buriya Peter warankunda Janti wese aho ndi kumwe n'umuntu no kumbaza we buriya arankunda sundi buriya byari bikwiye ko babara kugeza ku rwego rw'urukundo Zafu ndio wakomeje wambirije wambaye baje kuza kurya kubiri guhora nambwe ibere byo kugaruka ibyo wakomeje urabyanga nga basi ndi bamubwire kumbonye tutereza message y'amafaranga kandi ngo yiteho wabaye iki basi kongera n'ikintu wambwiye bonye yandika nyine ngo yiteho gusa ntabwo nzi icyo bimuri yakoze amafaranga ya ubwo ndabizi nyine mbakoresha amafaranga ye n'ibyago mbwiye no nakiriza ko ntakindambwiye ahubwo wowe mbwira kiziwe aha n'ibirere trust me I'm your sister numva mbwiye tuzubwire urabizi ndagukunda sibyo uri sister wanjye uri mukuru wanjye sinkunda kandi ndatuma nseka ntacyo gambwira icyo mbereyeho gambwira nyine mbabwiye Peter nari nicara ku isikariza hara kuri ziriya nkingi In the quiet of the night, imitima twisunze. Feel the whispering light. Ndi kumwe nawe. Heart and mind entwined. Ibiyumvo ntibinezeza. Searching love to find. Mu buzima bwiza. Whispering through the stars.
itagira iherezo. No more secrets, no scars. Twiyunze burundu. Twatinze hano dushaka ko mvugisha se. Okay, ngambwiye mbwira ntarebe mbwira n'ibyo ushaka kumbwira. nyine mpano twayifashe ntabwo ariko biri Nyine mbwira uko byari bimeze. Njye nabifashe uko bitari byari bimeze. mwana nta nubwo nari nabipanze njyewe uriya mujama yansanze mu rugo Nagusanze mu rugo mutabipanze, wenda kuba mwari muri kumwe ntacyo byari bitwaye, ariko uburyo mwari mwicaranye bisobanuye iki? yagiye kwicara nayumviye nagiye kubona mbona aragiye yicaye inyuma yanjye mbese mugendi wo kumureba ngiye kubona mbona urara. Okay. Njyewe ubundi mu buzima busanzwe nimereye neza nta kibazo mfite, ariko gusa nyuma yuko ninjiye muri ibintu byo kwanga urukundo giki sinzi ukuntu nyine mba numva. Ariko nanjye ndagukunda. Kunkunda kwa bigaragarira wicaranye n'umuntu mu maguru museka utubirizo asoni ntayo skutabigira iso. Ako jantu kwayibonye ntago ariko. None bimeze bite? Ntabwo ngira mu twaratandukanye urabizi. Okay. Mwaratandukanye. Nabibwirwa n'iki? Akoze kutajya agaciro. Rero nkubwiye Nibirasitse. Nubwo njye nakubashye ariko nanjye nusuzugure njye ntago mwene nkubwiye njye nawe nayipanze nawe ntabwo nibyo byarangiye ngiye kubona muriho mu rugo aba yicaye hari nawe uburaje njye ntacyo kimwe nari mbizo nawe byari birimo biranungura. Ariko mu bintu byose uzajya ukora niba wenda sinzi niba uri kugira ngo ufate ku mpande zombi ufate he ibintu byose bikusanyiriza ahantu hamwe ntabwo ibyo bintu bishoboka sibyo? Njye ntago ari uko neye urabizi. Nyine uko uteye narabibonye. Wambonye uko nari. None zo rumeze ute? Ibyo nabonye nibyo wanyeretse. Ariko nyine ujye ugira shiramo akantu ko kwiyubaha wumve nyine yuko ufite agaciro kawe, ufata abantu, ufata hirya, ufata hino. Ubare nkubwire. Urambwira iki? Nari nakubashya ko nawe utangiye kurengera. Ubundi bakamanze nkubwire. Aya mahera nambaye. Izi nkweto nambaye. Iyi telefone iri gunesha umutwe umamagara. Ni pito yabingwe nuzu nasakuye nanesha umutwe. Ubundi nina kuri yo kundana n'abahungu b'inzobe. Jesus, what's happened? Jantu nkubisurushi. In the quiet of the night. Kumbuya majoro yoi, whispered secrets in the night. Yewe iyi muntu se yabaye iki? Yewe muntu yewe uri muzima haguruka wabaye iki mwana we umva se reka nkubwire wabaye iki tujye kwa muganga ushakire utuzi umwe
uzamvugisha haguka tujye kwa muganga urumva umeze ute niki wabaye ngaho haguruka tujyayo kwa muganga udapfira hano haguruka ndabona umeze na rero tujye kwa muganga akako gikunda kuti hangane ni hari hafi turahita tugeraho Kumbuya majoro yoi, whispered secrets in the night. Thoughts of you, your wowe nawe mwarimo murakorana ko mutaziranye wowe na Agi muziranye he Agi wowe na murumuna wanjye muziranye ako wajureka bibiri byinshi wajureka mani ibintu nase ko bani urumva se urase bwo ibintu yakigezamo bitamva ubi muri yawe ndi mu mipango yanyu sinzi ibyo murimo mugumane reka nigendere through the stars.